iwawo wabizera bose nibamutaje murabeho abanyami babaro bose ndetse n'abanyami ruho nituzongera kubabona ukundi nitugera mu ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru uko ningera mu ijuru mbese nzabyifatamo ne nimbona umuntu wankijije nari ngiye kurimbuka nzasimbuka muhobere mushimire ibyo yakoze nacyo nabona namwitura tuzibanira mu ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru Yesu nawe azatunezeza ati mbese mwageza Matinde wa mwanzi satani washakaga kubarimbura tuzishimana na wa malaika tuzibanira mu ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru tuzashimira data wa twese watumye tubona ijuru tuzishima cyane bihebuje ubwo twese tuzabonana tuzashimira data wa